Mwiriwe neza muraho umugoroba mwiza kubageze nimugoroba gitondo cyiza kubari mu gitondo shimira cyane abanyarwanda kuko nicyo gice kinini kinkurikira abarundi abahinde ndetse n'abari muri China n'isi yose muri rusange ndabashuje ikaze kuri YouTube channel yanjye nanone ni Janice M. Uyu munsi tugiye kwiga uburyo umuntu ashaka gukora amandazi akaryoha cyane kandi mu gihe gitoya. Murakoze. Iyi ni farine dufite aha ngaha. Aka ni akabo ko kuyunguriramo. Kubera yuko ntabwo biba bizeye igihe imaze uba ugomba kuyungurura kugira ngo itaza gutera udutirimwe mu mandazi yawe. Reka tuyiyungurure. Murabona turiya tuntu tuba dusigaye mu kayungirizo uramutse uhise usukamo utayunguruye dushobora guteza udutirimwe mu mandazi uba ugomba kuyungurura kugira ngo ntagire udutirimwe tuzamo Iyi niyo fu tubonye iyunguruye ni ibikombe bibiri. Iyo umuntu agiye gukora amandazi yifashisha ibi bikurikira. Dufite ifarini, isukari, umusemburo dufite umunyu ifarini yacu turayisuka muri bo nini ingano y'ifarini nakoresheje ni nusu hanyuma ngiye gushyiramo agace k'akayiko k'umusemburo hanyuma ukabishishamo akantu kugira ngo wa musemburo wivange neza ukabivangavanga kugira ngo umusemburo wivange n'ifarini utaza kujya uruhande rumwe shyiramo umunyu ungana na kimwe cya kane cy'akayiko ukongeramo ibiyiko bitatu by'isukari nayo ukayivanga biba byiza iyo uyivanze mbere yo gushyiramo amata cyangwa se amazi kuko bifasha ifarini kwivanga n'isukari hanyuma ugashyiramo akayiko k'igitubura igitubura cyongera ubunini bw'irindazi hanyuma tugiye gushyiramo amagaramu 8 ya sucre de vanille. Aka ngaka ikintu gafasha aba ari isukari ariko mu by'ukuri kongera n'impumuro nziza mu mandazi yawe. Nabyo urongera ukabivanga neza kugira ngo byivange kimwe kitaza kujya ku ruhande kikaba cyabangama cyangwa amandazi yawe ntabe meza uko ubyifuza hanyuma tugiye gushyiramo amagi abiri
tujya gushyiramo ibirahure bibiri by'amata. Igipondo cyacu turakibonye, kigomba kuba gikomeye kitanoroshye, ngira ngo murabibona uko kimeze. Hanyuma tugiye gutwikiraho agatambaro iminota 30. Hanyuma iyo umaze gutegereza ya minota 30 ishize, murabona ko byabyimbye. Uba ufite agafarini gake wasigaranye ko gutuma mu gihe ugiye kuyakata atagufata ku ntoki. Unyanyagizaho gake gake cyane, hanyuma ukongera ukiranja mu buryo bwo ugiye gukatamo. Aba ari ukugira ngo atagufata ku ntoki mu gihe urimo urayakata. Usigaho agafarini kugira ngo igipondo kitaza gufatira. Hanyuma ushobora kwifashisha icyuma uri gukata. Genda usingazinga. Ukoresha urugero ushaka, runini cyangwa se ruto cyangwa ururinganiye, ariko njyewe ndakoresha muri forme y'amazeru, niyo nkunda kandi niyo inyorohera. Ndazingazinga hanyuma ugashyira hagati y'igikumwe n'urutoki rukurikira, noneho ugakanda gahita kaza gafite forme nziza cyane.
Tugeze mu gikoni, tugiye guteka amandazi yacu kugira ngo tubone resulta ya nyuma. Nacana gaze, hanyuma ushyireho ipanu neza. Usuke amavuta aringaniye. Hanyuma utegereze ko amavuta ashya. Wirinda gukoresha umuriro mwinshi, ukoresha umuriro uringaniye kugira ngo adashirira cyangwa se agashya inyuma imbere adahiye. Kugira ngo umenye ko amavuta yahiye, ushobora gufata agapondo gato ugatereramo kugira ngo urebe ko yahiye amavuta. Urabona ko yahiye, twashyiramo amandazi yacu manini. Hanyuma urahindura kugira ngo n'urundi ruhande rushye. Iyo umaze kubona yahinduye ibara neza ry'umuhondo, haba hasi cyangwa hejuru, ushobora guhita uyarura nta kibazo abahiye. Murabona ko amandazi yacu tuyabonye, afite ibara ryiza, arasa neza kandi aranaryoshye. Murakoze cyane kubana nanjye. Mbibutse neza ko mugomba gukora subscribe, share na comment. Kuko niho menya ko ibyanjye mwabikunze kandi mukabikundisha n'abandi. Murakoze cyane. Bye. See you next.